waye ikaze wowe udukurikira ibiyobyose hano kuri ishami tivi twizere ko umeze neza iyo tubica ishami tivi niyo tubica no kugeza amakuru y'ibibera mu karere ka ijana tuvuga amakuru y’i Burundi tukavuga ayo mu rwanda tukavuga aya repubulika ya demokarasi ya kongo tukavuga ayo muri uganda ndetse n'ahandi hatandukanye abakozi bacu tufashe akanya rero tubashimira mwe mwese mutahwema kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubagezaho mwebwe muherereye mu rwanda mwebwe mwumve ikinyarwanda muri mu burundi mwebwe ikinyarwanda muri muri repubulika demokarasi ya kongo cyane cyane i Murenge mu duce twa minembwe n'ahandi mu murasirazuba bwa kongo ikinyarwanda tubahaye ikaze duhaye ikaze karimwe mwese mwumva ikinyarwanda mudukurikira muri ku mugani wa buraya abantu bari i burayi mwese mudukurikira muri mu bufaransa mu bwongereza muri esipanye mu budage n'ahandi hatandukanye mwese tubahaye ikaze kandi turabashimira ko mudahwema ko twereka ko mu natwe ibihe byose mwebwe muri muri leta zunze ubumwe za amerika tubahaye ikaze kandi duhaye ikaze namwe muri ku mugani w'i burayi mwese abari muri canada tubahaye ikaze ndetse n'abari ku mugani wa ziya mwese tubahaye ikaze ku makuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi turi ku wa kane ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa mbere bibiri na makumyabiri na kane bakunzi bacu mu minsi ishize nta nubwo ari myinshi habanje amagambo mabi yatangajwe n'umukuru w'igihugu cy'u burundi evariste ndayishimiye ayo magambo rero yari akomeye iyi rero aya magambo yaravuzwe n'abayobozi b'u rwanda bagira icyo bavuga aya magambo yose yatangiye kugira ingaruka zikomeye kuko ubu ngubu tuvugana neneyo nkurungu ufitiye ibintu biri kuba ku banyarwanda bari mu mujyi wa bujumbura burundu bavuga ngo ni mu gisagara cya bujumbura abantu bari mu gisagara cya bujumbura abarundi abanyarwanda bariyo n'umuntu wese uri kuvuga ikinyarwanda mu gihugu cy'uburundi ndagira ngo nkwereke uko biri kumugendekera reka nkubwire ko rero mbere yuko nkugezaho iyo nkuru nkwibutse ko gukurikira amakuru n'ibiganiro byacu atari ibintu bigoye no uku nyarukwa hano hasi handitse ijambo sabusirayibe ugakandaho mu gifaransa banditse sabone ibyo byose iyo ubikoze ukurikira ibihe byose uh, akugeraho aku utiri ubwoka rero bakunzi bacu mu minsi ishize umukuru w'igihugu cy'uburundi eh, variste Ndashimiye reka duhere uh, ku itariki ya 29 zukwa cuminbiri bibiri a ubwo yakoreshaga ikiganiro n'abamenyesha makuru ni ikiganiro cyabaye ku gnoya mirongo ibiri n'icenda cyangwa se itarikiy ya 29 z'ukwezi kwa 12/2023 cyo kiganiro yakoresheje n'abanyamakuru ndetse n'abanyagihugu birumvikana ni ikiganiro mwaka uh, aho nya kuba wa perezida evareste ndayishimiye agirana ikiganiro n'abanyagihugu ndetse n'abanyamakuru bakamubaza ibibazo bitandukanye babireba igihugu anabageza ku igihugu gihagaze rero muri icyo kiganiro yaje kugaragaza yuko hari umunyamakuru amubajije mwarabimenye yamubajije ikijyanye n'ibitero bya byareditsabara byari bimaze iminsi bigabwa mu burundi rero icyo gihe yasubije yuko ngo ababajwe cyane no kuba barapfuye abo baturage ariko nanone akavuga ati birababaje cyane kubona u rwanda rushyigikira abantu muri make we yemeza yuko u rwanda rwashyigikiye led igiye gutera ibitero mu burundi donk bitera impfu z'abatari bakeye rero ayo magambo yaje gukomeza nyuma yaho muri bukaweho yarari gusoza umwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu ijambo yagejeje ku banyagihugu yanababwiye yuko u rwanda ngo burundu bwakoze utwigoro dutandukanye ngo two kwemera abanyarwanda bakajya kuri tanganyika ngo bakaza ngo bakinjoyinga umukeke ngo bakinjoyinga indagara ibintu byateye Ikintu gikomeye cyane ikintu gikomeye cyane kome cani da na byumvise ugu ogu kuba inama kuwa na mwaka. minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi mu rwanda yaravuze ati bati babandi baducyurira indagara n'umukeke ati tugiye kubishyiraho iherezo kuko tugiye kwikorera ibyacu tugiye gushaka ibyacu muri make umukeke n'indagara byakoze ikintu gikomeye uyu mukuru w'igihugu yavuze byari ibintu bitoroshye nyuma yaho murabizi rero icyo gihe u rwanda rwakomeje kwicecekera perezida kagame ntiyagire icyo abivugaho ntiyabasubiza nyine ari dore ko byari bihuye neza n'ibyo byavugwaga na perezida wa repubulika ya demokarasi ya kongo bwa na felix tisekedi rejo bundi valentine ndashimiye ubwo yajyaga mu muhango wo kurahira kwa perezida tisekedi wabereye Kinshasa muri stade de mante ineza umuhango umaze kurangira bukeye bwaho ku cyumweru yakoranye ikiganiro n'urubyiruko rwo muri kinshasa dore ko buriya valentine ndashimiye ni umuntu ukomeye muri afurikani Union dore ko yashinzwe abajene ndonke kijyanye n'abajene ku mugabane wa afurika mu bihugu biri muri afurika union ni umuyobozi wabo hanyuma rero uwo nguwo rero ushinzwe ubukangurambaga bw'urubyiruko ndonke yabakoresheje ikiganiro noneho avugamo ibintu bikomeye aravuga ati urubyiruko rw'u rwanda rurafungiranye ntabwo ruva mu gihugu rurafunze ntiruvuge icyo rushaka aha ndetse anavuga yuko aravuga ati rubyiruko nimuhaguruke mushaka uburenganzira bwanyu mbega anagaragaza yuko ngo azafasha umuntu uwo ari we wese uzagerageza gukuraho ubutegetsi bwo mu rwanda mu by'ukuri ni ibintu bya sipakinzi ikibazo gikomeye amagambo atoroshye rero nibyo byaje binatuma umukuru w'igihugu cy'u rwanda nyakuba perezida wa Republika paul kagame ubwo yari ari gutangiza umushyikirano inama y'igihugu y'umushyikirano ku nshuoa cumi n'icenda e, inama yabaye ku itariki makumyabiri n'eshatu na 2024 rero muri iyo nama niho yagize icyavuga ku mutekano w'igihugu birumvikana doreka abaturage bagomba kumenya uko igihugu gihagaze ese amagambo yagiye avugwa na isekedi ko bashobora gutera u rwanda ese amagambo yagiye avugwa ama, na perezida evariste ndayishimiye u rwanda rurayavuga hiye ese ruraceceka rubyore icyo gihe rero umukuru w'igihugu cy'u rwanda nibwo yatangaje ibintu bikomeye avuga yuko nta wakwibeshya azarinda umutekano w'igihugu ku giciro icyo ari cyo cyose ndetse kuzagerageza kuwuhungabanya ahubwo azishyura ikiguzi atatekerezaga mu by'ukuri yavuze ibintu byinshi murabyibuka yaravuze ati ahubwo ntimwe ntimugatinya ibitumba aragerega ntimugatinya ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo atimurabizi akenshi atimuzi igipurizo ati ufata agashinge gusa ugakoza aho ugahita uyoberwaho ibyari birimo bigiye so rero ibyo bintu byose ibyo bintu byose harimo no kuba harafunzwe umupaka hagati y'u rwanda n’u Burundi, Uh, donk wafunzwe birumvikana bavuga ko bashaka kurengera umutekano w'igihugu cyabo ibyo byose rero ibyo byose byabaye muri ibi by'umweru bishize byatangiye kugira ingaruka zikomeye ku bantu bose umuntu wese zikavuga ikinyarwanda ari mu mujyi wa bujumbura ari mu gihugu cy'uburundi ari mu ntara zitandukanye ari mu makomine ari ku mitumba ari ku masegiter aba ngaba wibesye ivugurumir w'ikinyarwanda dore biri kukubaho ubu rero tuvugana mu gisagara cya bujumbura uh, donk muri iki gihugu hari ko mu mujyi wa bujumbura haravugwa amakuru yuko inzego z'umutekano zatangiye guhiga abanyarwanda ndetse n'umuntu wese uruvuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'uvuga ico ari cyo cyose gishamikiye ku kinyarwanda uko guhiga abanyarwanda ubundi byari biherutse gukorwa mu minsi yashize ubwo habaga igikorwa cyo gufunga imipaka iki gihugu n'u rwanda ariko bui kuba byongeye kuri ubu byongeye indi ntera aho umukwabu wakozwe ureba abantu bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda yewe n'urundi rurimi rwose rushamikiye ku kinyarwanda ni ukuvuga nk'abanyamurenge abandi bose bashobora kuba bavuga ururimi rwenda kumera nk'ikinyarwanda abo bose bari mu kaga gakomeye aya makuru aravuga ko abatuye mu bice byo muri zone ya rukaramu komine mutimbuzi mu ntara Bujumbura ahazwi cyane ku izina rya bujumbura he haje nibo bibasiwe cyane ndetse bari no gufungwa bakajyanwa ahantu hatazwi kugeza ubu ngubu amakuru rero twamenye aravuga twahawe numwe mu banyarwanda bari mu burundi bujumbura yaduhamirije aya makuru yemeza ko ubu kuva mu rugo ari ukwigengesera kuko abakoresha ikinyarwanda batorohewe kugeza ubu bamwe bahisemo gutongera kugikoresha nk'uko babivuga mbega niba batazi umunyarwanda munyarwandaee ubu ngbu kirazira cyane kugira ijambo na rimwe ry'ikinyarwanda uvuga mu magambo ye rero ubo twaganiraga yavuze ngo baraza mu nzu bagasaka basanga uvuga ikinyarwanda bagaita bagusohora bakagupakira mu mabisi bakakubwira ngo usubira iwanyu e icyakora icyo tutaramenya niuko tutaramenya niba kuko babohereza mu rwanda cyangwa bajya kubafungira ahandi hantu hatazwi rero hari ikinyamakuru cyo mu burundi citwa esios mediya burundi kivuga ko n'abanyekongo bavuga urimi rw'ikinyamurenge no kuvuga ko gifitanye isano hafi n'ikinyarwanda bagiye bafatwa bigizwemo uruhare n'umupolisi uri ku rwego rwa koroneli guhiga bukwarira 'abanyarwanda bba mu burundi byatangiwe bw'iki gihugu cyari kimaze gufata umwanzuro wo gufunga imipaka igihuza n'u rwanda mu minsi yashize ubwo byatangazwaga na minisitiri ushinzwe ubutegetsi bw'igihugu iterambere rusangi n'umutekano bita marite niteretse rero uko gufunga imipaka birumvikana byagize ingaruka ikomeye aba banyarwanda ro bari mu ibujumbura bari mu burundi bari mu mitumbi itandukanye nabo bamerewe nabi cyane barahigwa bukware kwibeshya bakumva uvuga ikinyarwanda ni ibibazo bitoroshye birumvikana byanatumye ro urujya n'uruza bihagarara mbega ntabwo tuza uko bizagenda e, ntabwo biramenyekana ise hazakorwa iki ariko butuvugana kuvuga urimi rw'ikinyarwanda uri mu burundi ni ibibazo bitoroshye ni ukwikururira akarambaraye birumvikana rero amakuru ubundi ibintu iyo urebye kutavugana neza ku rwanda Burundi ntabwo ari ibya vuba nubwo hagerageje kuba reka ibyo nakwita utwigoro nk'uko wabivuga two kugira ngo habeho kunagura umubano ariko iyo urebye ubona byarahere bibiri na cumi na gatanu ubwo hageragezwaga ihikwa ry'ubutegetsi bwa Nkuru nziza wayoboraga igihugu cy'uburundi icyo gihe icyo gihe rero abasirikare bakomeye abasirikare bakomeye bari barimo bayobora na godifure niyombare bagerageje guhirika ubutegetsi bwa Nkuru nziza icyo gihe yari yigiriye muri tanzania mu nama hanyuma rero bagerageza kumuhirika ariko ntibyakunda icyo gihe inzego zabo z'iperereza zavuze yuko ngo bari babigize mu ruhare ngo rwari u rwanda ubu rwari rwashatse gufasha abashaka gutembagaza ubutegetsi bwa peterinko nziza ni ibiri ku rwanda rwahakanye ndetse rwavugaga ko bidafite ishingiro ndetse icyo gihe bavuga yuko nta nyungu na nkeya u rwanda rwakuramo kuwuhungabanya umutekano w'uburundi batese bati twaba tujya mu Burundi kumara yiki ati kugira ngo bigende gute ati tujye gukura yiki mu by'ukuri rero byateye ikibazo gikomeye ariko kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi wa none ntabwo ibintu byari byasubira kugenda neza uko byari bisa ubundi abarundi n'abanyarwanda bakunze guhahirana bakunze kugirana mu by'ukuri amateka atari make amateka akomeye ariko kugeza ubu ngubu kugeza ubu ngubu tuvugana ntabwo byifashe neza birumvikana nta muri iyi minsi hafunzwe umupaka mbere hari hoherejwe minisitiri batandukanye bagombaga kuza kugira icyo bavuga dore bagomba kuza kugira ngo baganire n’abo rwanda kugira ngo barebe ko hari icyahinduka rero ubu tuvugana ibintu byongeye kuba bibi ibintu byongeye kuba bibi rero birumvikana ko noneho nk'uko turi kubibona muri aya makuru abantu bari kuvugwa uru nyir'ikinyarwanda mu burundi ntabwo ari ibibazo biboroheye ubwo rero icyo bivuze niiki ushobora kujya muri komanteri ukatubwira ese wowe uri ibujumbura bimeze bite ese niba uvuga ikinyarwanda uri bujumbura bikomereye bite niba uri kuvuga um, ikinyarwanda uri uri muri komine mutimbuzi bimeze bite mu by'ukuri ngaho ujya muri komateri gr cyo utubwira uh, n'abandi baraza kugusubiza bigendanye n'igitekerezo uraba watanze iyi niishami TV gukurikira amakuu ibiganiro byacu nago bigoye ukanda kuri subscribe waba uri gukanda kuri subscribe hagahita haza akandi kantu kameze nk'inzogera ukagakandaho nako bityo ukajya ubona amakuru yacu akugeraho ibihe byose turagaruka mu kanya tukubwira n'ibindi wowe ugumane natwe mu kanya tugiye kuza tukubwira ukuntu majori uwiringo mawa emuventura amaze kuzamurwa mu ntera turagaruka mu kanya